Bimeze bite? Bimeze neza. Cyamaze iminsi narakubuze, gusa ntabwo turi guhuza cyane kubera akazi, cyangwa nawe uba ubibona, si byo se? Nanjye ndi kubibona. Nawe urabizi ko ngukunda. Nk'ubu muri iyi minsi ndi gupanga akabizinesi nyine, nkabona birimo birapfa. Ushaka se gukora iki? Yego, ntubizi se? Gusa nyine ndagukunda, si Nanjye byo? ndagukunda. Rwose basi uzasura ryari kugira ngo tuganire, dusangire amafaranga? Njye mba mbona rwose nta cyabuze. Nzabipanga. Okay, gusa nyine nizere yuko uzaza, si byo? Nzaza. Gusa nanone akantu nshaka kukubwira nyine, nawe urabibona nyine, ewa, ibiceri birahari, ariko nyine kubona akanya ko kubikamo karagoye cyane. Nyine ushaka umwanya dusohokane. Ntiwumva, niwo mwana ubundi urumva action. Ese mufitanye gahunda? Shyira aha. Ntabwo muzi. Shyira Iki se aha. kandi? Shyira aha. Iki se? Iki? Shyira aha. Ese kwise dupfuye iki se aka kanya? Ideni ndimo rimaze umwaka Ndumva n'igice. ngo ideni ni ukuvuga. Bimaze umwaka, ndetse ibyo biracyabaho. Gira vuba. Uba wabyemera ra? Ntabwo ndi bubyemere. Mpa amafaranga yanjye. Ndekera. Mbese amafaranga rwose? Amafaranga yanjye. Hey, sheri, nyamara barampa. Amafaranga yanjye. Mubwize ukuri. Kugira ngo ukore neza se. Nta kintu kiri gutanga. Kubera iki se kandi? Kujya unabyemera. Mbese bihindutse bite? Kugira ngo tukuramo. Kuramo. Kuramo. Ntabwo mbyemera. N'ikindi gihe iyo muri gereza. N'ikindi gihe. Nawe uranaye. Ataguta uribwa cyane bajya kubona amafaranga yanjye. Amafaranga nyamaze umwaka n'igice. Banga kuyishyura. Nshaka kugira ngo nabyemere. Ndagiye ariko kugira ngo uzapfa cyane.